Jeline. Karo. Kubera ko amafaranga yampaye ari yo yatumye nisobanukirwa ngamenya uwo ndi we. Wenda yagabanyeho bakoreho nk'ijana cyangwa nakusinzi kunabivuga pe. Nyambara kabiri. Yiye kugukubira inshuro igihumbi. Ye? Oya. Yannick. Derek. Ayo mafaranga ubwo arabarika. Oya, oya, rekerekerekere. Basi mbabarira pe. Derek. Oya rwose ntago amafaranga, ntago amafaranga 2200. Ukora neza ukabisanga imbere. Boss. Inshuro igihumbi. So, kuri ngere rero nakiriro na. Usukore miliyoni enye. Oya, Yannick basi mbabara nkwite boss. Ibyo bintu bibinkorera pe. Kuko ngiye mu rugi rwatu na bahita bandogesha. Derek, I'm your brother. Are you sure? Ntabwo ngiye ndi boss kuri wowe. Oya, no. Ayo mafaranga, uziko ayo mafaranga uvuze? Ndakeka ko yabari nka miliyoni zingahe. Miliyoni enye. Miliyoni enye. Oya, mbabarira. Famonzozi nako. Oya, no. Murambeshya. Ahubwo uzayakoresha iki? Ayo mafaranga ntakubeshye. Ninzi iwacu mu rugo. Ntinaguze miliyoni. Byibuze iguze menshi muri kira cyaro. Ni 178,000. None ngo miliyoni enye. Ubuze amafaranga ndamutse nyabonye. Usibye ko wenda muri kwikinira. Umva imodoka inzu ubwo naguramo inzu nkenye imodoka ikibanza nashingamo business rero oya nanye na from company mureka gutebya rwose mu bari urumva urumva yavamo business imodoka n'ibindi bintu byose uko vuga aya umushuri wende ubwo ni filime muri gukina taratunga amafaranga menshi wari kumva kuri bari menshi yarashinga muri ibintu byinshi gusa Derek anyway yani mbabara ubanza ubwire utarenga kuri ibyo mbere naho se uratebyaga gutya Ndagari gutebye Derek. Ayi. Mumbabarire rwose. Ibyanya byo kandi muri aya mafaranga miliyoni uri kubara. Uri kubagirwaho 500 y'isaha. No kuri pe singiye gupfaje mu mwana mumbabarire kuko ngiye ndabizi neza kuri kati wacu. Bahita bandogira amaranga mutima. Nyuma y'icyo ndaza kuvugisha manager hanyuma sinzi ibyo wiyize waba warize utarize ariko bagomba gushakira akazi muri company. Babarira. Iyo migisha yose njye muri kwihundagazaho urabikoreye. Oya rwose. Ntabwo njye nakizira ko biriya bintu nakoze ari bya byari bintu bingana gutyo. Wabikoze wikinira wumva arakano gato koze. Kuri murakoze pe. Murasara ibyo wabibye. Va muri kara kazi. Uzi ikintu kimbabaje Yannick. Nuko ibi byiza byose ndi kugeraho cyangwa se ndi guhabwa. Byari byiza pe. Ariko kino kimbabaje mu buzima sinzi aho nabera mbashimira nyirizina sinangwa umwomba turagahinda kanje nuko ibyiza byose ndi kubigeraho mama wambye agiye kuva mu buzima byirwa nifuzaga iyo nza kuba ngiye kujya kuri ibintu nyine nziri ko tujye kuzabana igihe kirekire ariko nako sinzi ko nabivuga pe urabizi wizera imana aya imana ndayizera ariko harangiye waruzi se ko ibintu byakubaho n'ukuri pe nta nubwo ndizina mbirota mu nzozi nta nubwo iwacu ugize abitekereza ko ibintu byashoboka rero wasanga ari inzira yo gushyira ku muntu no ibyo byo rwose mikirwa mu biganiraho bya mama byo mu byihorere kuko mama ari mu bantu ari mu marembera sibyo urumva umuntu yarwaye indwara ku buryo ino mu Rwanda kuvuza byananiranye bamujyanye no muri Kenya biranga kugeza ubwo bamuhaye transfer ijya mu Buhinde kandi ubushobozi twe dufite mu rugo Derek yes imana nago irenganya kandi uyu ukoreye imana udashidikanya byaze bikunzira guhemba ndize nashidikanya ko wakoreye imana tagiriza ibihembo byayo rero mama uracyamufite Yannick okay birashaka kubwa imana ariko ntago umuntu wacu wende sibye ko ibintu byongereyeho sinzi ko nazakora bya nkuza miliyoni 10 bamusabye kugira ngo azabashe kubera imana byose birashoboka nyirango ramutsa nyirango koko ko nyirango se nabyanye anyu yunyitira bana byanye hakoreka nkubaze wena ha yezu kiyo rada ha akiri
Ndongera gute? Genda tuyire biri abitaka bya sibiri yanzira dramaza arahanyura ugasanga ndakwinjira mu rugo. Nese ko rwa bitekereje wajye ukabikora. Eh. Ngiye mbikora mfite umugabo. Icara hanga. Nicara cyangwa ugenda tuyire hariya. Ko ufite umugabo so ufite umukozi. Nese mana yavuze ngo iki? Umugabo uzarya wishyicyuye. Nawe umugore uzabyara babaye. Umva wakwicanga tukavugana ko ngiye kwigendera. Ntabwo wanceka ariko bira bitaguta bivanye. Se kunwa notora. Amagare ko noto. Uko wagiye uca bugufi? Rwose nahaciye mutware. Naciye bugufi pe. Ntabwo mvuze nabi. Nyine urabona ariya mazi yamanutse hari imbere y'amarembo agatazamo hano mu rugo kandi no kubera ririya taka ryaturutse kuri uriya mukingo. Nibyo ngibyo ndabyumva ariko saha ni saa muntu yazana abikora n'ejo. Kandi aho waboneye kasho usigaye umusiganye. Kandi ari we nyir'urugo. Umva nkubwire rero. Icyemezo nagifashe. Ntitwongere gupfa ariya amafaranga azasaguka kuri iriya nzu. Icyemezo nafashe. Amafaranga yo nzareba uburyo wenda tuyapangira ugira icyo ukora nanjye mfate kiriya cy'ikoni. Ntiyemeje ntabwo nzagura ibitenge gusa nzagira nzacuruza n'ikigage ku isantere. Ntacyo rwose n'ubushera. Ikizima ni uko uzapanga ibibyara inyungu. Ariko bura uzi impamvu Samusoni bamuroboye amaso bakaganugura bagasigamo ibinogo wagira ngo ni ruhurura yahanyuze. Iyo nguru ndaniyo ngeneye kumenya pe. Urabikeneye cyane kugira ngo umenye icyatumye umugabo nkanje nsaba nsangana ibyishimo byinshi cyane byuzuye nk'inguru mpenya. Ahubwo warambura mu muhanda bikaba nka kaburimbo nk'eshatu zizenguruka kugwana. Are kandi bikaja kuryoha bikaryoha. Uri kubona koko ko ibyo ndi kuvuga atari ukubesha no ku maso biri kuhagaragara bihasize. Birahatanditse. Kuse wambare ukambwira izo nguru kugenda uca hijya no hino. Ndatwite. Kandi nzabyara. Cyakora nzabaseta n'uvuye guta nyina. Ugize ute? Ndatwite. Kandi nzabyara. Umuntu umugabo se aratwitaga? Acane. Bitameza ngahe? Iyo rumaze kugusaga. Iyo rumaze kugusaga. Urukize. Urukundo. Ahe. Sikaguharitse kunginisha urukundo uratwite ibyo bindi bihurira. Narutwise gwiza cyane. Aho nzaja kurubyarira nzambara agatimba nawe yambara ikoti. Awe. Nzambara ikoti nawe yambara agatimba. Are. Kabisa. Wa muntu usambwiraga? Ngwiki? Nkuzi ngo bigeze. Uko bigeze aho hando? Turinde ndamwegeraga guca buhoro. Nzangura iyo minwa yawe. Nahari iminwa. Nikisi. Ngahita nkata kugutwara mbere ndakukunda cyane. Are we? Hey. Nawe akagusubiza? Nawe akansubiza nawe akaza. Akamwaho ndakukunda cyane. Aaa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 a
ufate foromina noneho umukuru we yari muri metro zingahe umuzane mu kikari cyanje mu kikari cyabo ariko sirika mubaze wajye umenya ko umuntu agira neza akayisanga imbere nakubwiye ngo ntago ndikigwe gifashe imbabare nese urabona bazerekeza n'itsi ariko ndibyo birandeba ngiyewe yivuga ngo bije bije bazajya hehe wavuze uti ndashaka foromina erega muzane ubundi nyira nkutse ariko ndashaka foromina mushaka neza ngo neza cyane Erura umbwize ukuruti muri abagore babiri ntabwo nshaka ko umugore wanjye yirirwa yerera fata icyumba kimwe nzi fite ibyumba byinshi afata kimwe mfata ikindi aya ni amatiko matiko abonye umugabo ari agasaza nakintu kamumarira kirango amakuru yose sembanya fite nk'ubu ngubu koko mu byukuri urare ugasanga koko najya guca inyuma bije bije no kumuca inyuma kumucana imbere umucano hejuru mfandese akurahira mwara tubigishije izina ryo ntabwo ntakujya mbona na famina karyamere mire Uso wayiryamiye. Ntasoni. Shi. Urashobora ugeza kumfata mu mashati? Wakira yawe. Kararuganye. Ndavuze ngo ntago mbashaka hano none. Okay. Ni wange nanjye ndavuze ngo ngomba kubatiza kiracikore bakakibamo. None uzivumbure n'ubishaka uzatumuka. Ngo nwe. Ngewe ngenda. Umva, hagarara duhangane. Mwari mwabanje kwitwaza Yanike. Nirirwa mufata mu kabuno ngo bidahita. Muzi ngo umuntu uzagira icyo bamarira. Yabamariye iki? Yabamariye iki? Ntajigaraye mu mujyi wa Kigali. Ntari kubaho neza. Yigeza kwibuka. Nirirwa mumwiruka nka. Umva ndavuze. Umutungo wose warawumaze. Ndabivuze kandi ndabitegetse. Foromina na bijo bagomba kuza kubohaga. Nanjye ndabivuze, ndabitegetse. Hano mfite 50% ukagira 50%. Dupasure. Tugurishe 50% ugende wubakanemo na foromena. Mbese icyo ushaka ni ugutandukana ni gatanya. None ujye kunshakiraho foromena gute. Ariko mugushakiraho foromena zaba mu kiko ntabwo azaba. Ariko ntabwo bazahaba. Rahira izina ry'Imana. Kirage kuri nzajya nk'inyama. Izina ry'Imana nibihangane. Umva nk'ibiri banga. Nibaze. Ni karibu. Wakubona ugenda agira ngo uramu. Satani yigendera gusa. Urahari mu mwogo zose ngo wagira uti kashara hari bibeshya wa ntangunguru toki cyangwa ukandya n'urwaro kwirebera ugiye ngo ni cyagiye wajya gufata ugakubita ibigumi ku nzu wenda kumena umutwe ubu ndashigikiwe ushigikiwe ni ngo aravoma uzibeshya unkoreho mwari nanjye ariko ndavuze ngo akira iki gitiyo mwara fata iki gitiyo utirigata ahubwo nari nkubwibye urukundo rwanjye ndi nkubari yawe kanosi yo muri yotoriyo girango none mite nkugisha ni namu mbwire none ari kuja guhita mu rukundo koko umeze mfate neza dikeho ko wabonye inkundo zo gukunda umuntu mutanga nuko zimeraga nkomeze mfate nkomeze shaka ngubwire izo kuri kimara kumbwira izo nguru njitse nige umuntu ndango muri mugwego rumwe sibyo unyibwiriye ndunyibwire ngakurenzeho shaka ngubwize kuri nguci nege wenda ndago ngubwenge ngo umwange ariko izo nzego kundi ndiko somba ndagoze zahura uyaba ukunda muri mu minzi ishize nari narasaze choko zanagize gutya ngewe ngira amahigwe aranyikundira arangunda ndamukunda tumera gutya ubwo koko nimburi mwene ngofero uzakunda umuntu utagiyo hejuru mu kirere mu bizo bigerekeranye uze ingofero ya data niyo nzaje gutetesha ha njanza agenda ndinje ndagunguye cyane ntaza kuvuga ngo nibanze mu bindi by'urukundo byanyu ako reka ngubwize ukuri amaboko gataresha ndagogagira gute ndagogaramukanye dore yangu minziza ngo rera hano yoyoyoyo naragukumbuye sha yewe mbura yewe yeza kuzwe yeza kuzwe iteka ryose eh baravugaga ngo iteka ryose cyo buryo warufite umushyizi ntumbwire eh ngo bakorere n'agacyaye byibuze ya wahura niki kinyota yanyisha nyicishije amagambo yavuze ni yahuzanga kandi nawe numushize tuje turamubara mu bashitsi nzabe nimba mufite ibyo kujya n'ibyo kunywa wagiye unyi oh yabaye umusangwa pe umusangwa se ndagenza ari mwicaga ratumva ngo ngira ubona ari nawe yabaye umusangwa neza neza ijana ku ijana yatsagore ingota ngamushireho n'agacyaye ari umusangwa n'ese niba mukobwa mbwira niwe nyine Eh turazira ndi mugize Eh ni urugiye kureba Eh oya ta uyu uyu wundi ukubundi bwoko Eh nzaba mvuze yibiki Oya urumva Eh ibanga kuri
kari ikindi umumbishira abantu abantu basaba ariko nje uzukunda umboraga hano ahuko nawe uragendaka buri munsi buri munsi buri munsi bagandi hano mfite umukunzi wancegesha umutima ubu ntagituma mbahagaho ariko ibindi by'ingundo bizadusaza ariko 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 abantu tugiye kwikorera amagutu ya ku mutwe kubera ingundo ariko ngundo zirabasa nese yagize ni byinuza ariko ubwo bari ntuza nawe akabageze ntuza ngo nta muntu yapfa kutavuga ngo aragize kandi atari yanagira n'ibyinuza bijanye n'ino kugira kandi ko nawe dari mu ntuza ubujyo wabuga ngo ni ntuza za nyazo ziri kugira ariko urumva rero byose twese rwara dusabitse niyo none se reka ngo baze kuba uri kugenda buri munsi ufite akazi ubwo ibyo bibazo ra yee nko gukuramo n'uno nko gukuramo umuntu akenda k'imbere urenda kubona akazi akazi karimo amafaranga menshi ngamafaranga babarishaga imashini ndatumva ikintu njaka kukubwira ndumbwiye yuko nyine njya gushaka akazi k'amafaranga menshi ahandi nanjye nakoraga byaranze muri iyi minsi bimeze neza n'abindi bombori bombori ndi wari amabati baravuga gakaguruka nyandi kugira ngo nubone akazi uzandangire nanjye sitwabaye injuti se se wowe warize nkuyekanye nize amashuri menshi harimo ibintu byo kwiga yabo aho wakoraga wundi haba bafite umva umuriri wacu guraka baravugaga amabati gakirukaga gasambuka amatafari gakaba nyiramenyaga gi urabeho wakuze kudusura uranzeze anyway shiri mishiri sero ndizera mistumaranye hagije kuba urukumbuzi rugabanyutse ntabwo mvuze ko rushize turi ngo iminsi igize iti anyway ikindi kandi mfite kujya gukurikirana iby'akazi mfite kujya mu kazi nkagira ibyo nitaho kugira ngo azasange hari ibyangiritse byinshi cyane kandi mari mibere rero n'ubundi Claude yarahari kubw'amahirwe ndabona atari complaining kuba yataha so rero nsamuwe muri kumwe mve mu kazi nahe kandi amahirwe akazi kanjye njye ntabwo mbasaba kwirirwa mu munsi wose uretse kugenda nkagira ibyo nkora nkongera nkagaruka nk'uko najyaga nza kureba iwanyu nyine ndako nzanitahira mu gusangana mu rugo ntabwo uramera neza byo gusubira mu kazi byimeze neza ntabwo umeze neza fushuwa umeze neza ok uzi impamvu ndirindaga kujya mu kazi ni uko nari nzi ko hariyo stress nyinshi cyane ziraza guhura na situation ndimo ugasanga ntabwo bibaye byiza umaze kuruhuka ariko ubwonko bwawe bufite imbaraga bwo kwakira ibintu byose wahura na byo shiri kandi ikindi rero nta ndacyagukumbuye kandi ikindi wanasanga umuntu wakugiriye kuriya nabi wenda yirirwa agenda no ku kazi kawe ajya kukureba usha ushanguriro shiri usi yo nakubwira kandi nagusezeranya uretse imana yonyine muri kano kanya nta kiremwa muntu kizongera kunkomeretsa Benita ibi ni ibyo wakoze koko nshya ndabizi ko nakoze amakosa ariko numvaga byandenze uburyo nabikubwiyemo kubikora kuki atari bwo wabikozemo of course Dave yagombaga kwiryaho muri buriya buryo cause nawe urabizi twebwe abakobwa natwe iyo umuhungu aje kudutereta tumwiryaho nakunda none se ngambwiye ubu nero ndakora iki tejuru byose noneho ugiye gutuma ushiramo imbaraga nyinshi ziruta izo wagashizemo uko wari kubikora uko nari narabikubwiye ariko nayo ari wowe wanyumva no uburyo nabikubwiyemo iyo uza kubikoresha ubungubu Deva yari kuba yarakwigaruriye
yego ari uwawe ariko wamweretse intege nke zawe bituma gucishamo ijisho right now ari kukwiryaho utavuze ko atagukunda nawe ariko kuko wamweretse intege nke zawe icyo cyatumye akwiryaho n'ubundi byandenze ngiye kuko kazi se mumeze mute shaka kazi tumeze neza wow ndabakumbuye twebwe none ntabwo bizuburyo tugukunda cyose tubonye ariko ejo nzagukora ejo nzagukora ariko prezina sa neza bisa nari mbizi ndavi wit Becky Meet Navi, Navi, meet Becky. Navi. Et Becky, tu l'as pas là. Tu n'as pas vu ces derniers. Nikesh n'a déjà déjà connu un ami ça. Elle connaît déjà un connu un ami ça vit en Bel. Mais ma vie tombe en route de manière. Sorero, ni hanga ni le, on s'est gagné que oui ton da ou un ami ça. Et je suis ici dans ce petit moment où je suis là. Je suis là. Ikindi kandi nyambo sinakongera kwihanganira kutakubona mu buzima bwanjye kandi nawe nyika kutabasha kongera kubyihanganira so rero ibyo kugira tubigereho biraza gusaba ko duhindura abo turi bo tukaba bo dushaka ko abanzi bacu tubaho ugiye guhindura uriwe ubuwe ubwo uwabanze bashaka kuba wowe cyane ibyo nibyo bizadufasha guca gasuzuguro na kamenyero nimba wumva rero udashaka kongera kwibona muri situation niyo warimo mu minsi ishize uraza kwemera yuko turahinduka rero ndakwinginze nunabona nanahindutse ntuzagire ngo nahindutse by'iteka ngiye guhinduka kugira ngo nshake agasuzuguro bitari ibyo rero sinkeka ko wakongera kongera rero ni bro wanjye muto Mutoya. Oh, nyine mfite ba bro babiri niwe muto. Ntabwo mvuze ko ari muto ya kuri njyewe. Ni muto ya nyine kuri bro mukuru. Nice to meet you. Nice. Anya ndakwishimiye tu. Yeah. Ntangiye kwisekesha. Uyu mureke ni umusazi rata. Okay, shame. Ufite makuru meza? Eh. Eh, makuru se. Ufite imyenda se nyigurishije nkayirangiza. Ah. Buransokanye kabaye. Ubugira witegure tugende. Arya bamwita? Bamwita Becky. Becky. Ufite time se dusokane? Oya. Uzi tiyo kurya nyine. Nigize. Ko ntugafatirane mu rusako. Ibi nibigira. Ntacyo nashye. Okay. Ufite se. Umbuye mwiyorere. Ben, rero nge nari ngiye. Iyo gahunda ndo twazayipanga undi munsi kuri munsi nafite gahunda yihutirwa. Niko nari mvuze kanze kureba Benita ndi kubona muri Dank.
It's okay. That's fine. Yeah, I'm going to go to the house. Okay. So, how's that? I do. Okay. Oh, yeah. Yeah, if you're here, hari ibintu njya nkora nanjye nkarugurita nanjye ubwanjye nyuma njya nkunda gutanga amapromise nyine na kuyakipinga bikanga ese buriya nuko utabishaka cyangwa nuko nubundi biba byanze mu buzima busanzwe urabona nahoze kare ntekereza ni gute ndi bwegere muzehe nkamubwira ngo nkeneye amafaranga uzi n'izi struggle turimo zo guza igihombo cya company I'm going to go to the house. Noneho kandi hari ukuntu ushobora gukora ikintu wenda twese turaba jama nshobora kumukenera nawe akankenera ibyo ko byo itswitswe ntari ibintu cyo bitwaye ariko nanone ukibaza byatumye ngena no gutekereza bigiye kurenekereza ubundi uriya nana ushaka kumwaka amafaranga ngana kuriya kandi nanjye nicyo twapfuye nani mwakundanye se numuntu twapfuye iki amafaranga akurikira Bobo uyafite none ubwo urumva ayo mafaranga na amafaranga koko ari worth ku muntu yafata risking ana nkiyo najye gufata ngiye kubwira muzehe ngo ampereza amafaranga ya kampani ngiye kubakurwa rwa X wawe uri kire business mu bakire inzozi yagire kurateri imbere uzako okay dureke no kubari X gufata ideni uri fata undi muntu basa wenda savings zawe usho uzikora mu mfuka ukaze muhereza yeah byana zitwika nyina kandi zitwikuka byumva kuko ntabwo uri bukore ujya kwishyura wese wese urya yes ni uryamye umva se uramwe na murakora no se yego utageze ubimbwira se ngwiki subwa ni bitipe gusa kizi umbwira kumukorana n'abana bana bazima nka bariya ngwiki se bisira mwa makorana cyangwa wa muhimbi imbye kugira ngo uze kumfatisha ko ne no wasaze ku kazi turakorana mana ari ngo mwita Becky akasina ugasa nka ari amenye se yangiza hope Takuzo. Bine bamubwira. Umwana wa mu nimba nakazi afite wamubwiye akazi akamfasha mu myenda. Kandi dukorana. Si muri mastage. Se ni tu subahe. Nago nyiri gukora stage ubundi umukozi wishyurwa. Ndi umukozi wa company. None se kugira ngo. Eh? Ufite imbezi? Ako. Nano wanasaze niba se nzifite ndashaka kutuma inshuti mirongo we nande wowe sinshobora kuguha umukobwa tuzanye god forbid wowe ni ukuntu nkuzi gasita namenyana kurira nzajya nkugemurira saa sita nzi kugufata nimugoroba izokeye kubera umukobwa urumva se uyu ni nawe ushaka kumutereta by the way ndashaka kugeza ko twibera inshuti biriya bisanzwe nungu gukora nimba wahembwaga 500 bakatemo kimwe cya kabiri bakatemo kimwe cya kabiri 250 usanga ugiye kwishyura ibintu byinshi usanga ahubwo wowe utangiye kuguza amafaranga kugira ngo ubashe kubona ikindi the guy ntagazi ko Yannick ari hands already sibyo nta makuru afite none ubwo ninjya kwijandika mu madeni ejo nkajya kubona nkabona Yannick araje agiye guceka ingabonye adahari nagiye gufata ideni noneho riri big bigeze hari Yannick naza gasubira mu ntebe ye Bobo akavukuru uriya mwanya ntiyongere kuwuhemberwa azishyura iki azakwishyura ibyo
Okay. Oh, now when the people could get a good cook, it was the only way. But should the man have a way? Ega Yves ni cyo inshuti ziberaho sibyo nje ubwanye shobora gufata umwanzuro utari mwiza uko bavuga ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara gusa sibyo niyo mpamvu mba nakwegereye nyine ngo tujye inama tubinonosore turebe kuko niba nkwiye gutanga aya mafaranga cyangwa se nihorero kubera ko ntagarega ari ikintu kiri emergency ngo tuvuge wenda ngo natabikora ngo hari ikindi kintu kibi yego yese no kwisana oya kuganje ari ngiyewe ntago nayamuhereza kano kanya basa ari savings ufite twabikora savings za yes ariko kufata deni byo kugira ngo uburize umuntu nawe none uburyo muzehe yanyibwira ati nta kibazo cy'amafaranga ufite n'ubwira nta kibazo kandi stoke mu rugo zashize inzu ariko nubwira nta kibazo just kugira ngo atabona uko ngarutse kubera amafaranga cyakora amahirwe nuko turi no mu minsi yo guhembwa kwezi kugiye gushira bizahita byongera bigaruke sarere yawe ubone oya buriye cyambere nuko ba umuntu yasubiye mu kazi kandi cyiza cyo nasabye Imana irimo iragenda ikinkorera narongiye mbisubiza ku murongo ubu ngumeze nkaho akazi gafite gutya mu ntoki twese badufite ntabwo yakazi kuza n'abayobozi n'abakozi bagenzi bawe twese badufite ya mbishimira Imana nyina mu best ku ruhande rumwe cyangwa urundi ya naho ni ukwesha nyirabwenge nacyo wowe nawe ushaka kuba umukobwa n'inshuti he si ubwa mbere nkoje ikintu kinini abakobwa ushaka kuba umunshuti hari icyo ugomba kunkorera igihe yigin hari cyo ugomba kunkorera kujyana nyigira icyo ngukorera nimbwira ndakubwira pana nona urabyemeye ndabyemeye kabisa nta kwisubira ndakubwira urana tuno tumeze gute shambwira ikintu kinini turimo nyine nakubwira ndakubwira usi wambwiye nona ntabwo nshaka kubivuga nona Ese numva mushaka cyane. Uya numushaka kwibintu shuti nayo tubiraho ngaho. Then wait. Harahagiye se? Umva utuje. Azaza gusura nijoro. Agazaza. Ahubwo se uwamubwira ntazagaruke hano. Gatoya kuri mufite se? Niki umuntu ameze nkawe yabwo urimo uranungura mpaka mureka ubwo none siko nta kintu mbwiye ukorera ubwo mbwiye nta kintu nkubwira nubishaka urabanza unkorere ibyo nshaka n'isi wambwiye gukorera mbwira abantu siba guretse wambwiye gukorera sibi nibikira oke ngawe genda nabi mbwira abantu ku mana yanjye bakundinde oke ngawe genda Woy hari cyo ndikubwira nkore no mara kukinkorera amakuru yose ushaka ndayego Sawa nabi Okay Nara ndumva ngo kunze Sigi ushaka Ugiye kunkunda birusha kuko Imambe kukunga Cyana gifite kawo kirayimaze Ese papa kumamagaye mbona nacyo mbwira ibitekerezo biri kure mamagari iki ariko siko urabona nawe nicyo mvuga nahira hehe ndi kukwibazaho numva ndacanganya icyo ngira nubwo mbyumva ntabwo numva ukuntu umwana we warwema atinyuka agakundana n'icakarafu kundana n'umukozi akundi siko wari uzi ko nta mwana w'umukire ukundana n'umuntu w'umujakazi hariya hepfo uwo ntushobora no kwiyumvisha uvuga utari ku rwego rwa papa n'uruwe ese biramutse bibaye nibande azatumira azavuga ko uyu mwana avuka mu wuhe muryango kwirirwa atinyuka ugafata umukozi ukamugira inshuti yawe ukumva ko umwana abana sugira ubwenge wabutaye muri Kenya waje n'urutwe gusa
cyangwa waje kunsuzuguza. Rero urari n'ubyumbwira giye nkumva biranchanze. Jiwe ntabwo natresa umukozi wo mu rugo. Cyo cyo kibe kiriya bibe kiriya. Ahubwo kiretse hari wowe nimba ushaka kumpora yuko natresa umwana wo mu rugo mbamo. Wowe wita umukozi wo mu rugo ntabwo ari umukozi wo mu rugo. Kandi kindi wamenye urukundo ntabwo rugira umupaka. Ntako mbere yo kuvuga ngo urukundo rugira umupaka. Nyiranzayina yabaye umwana wo mu rugo kuva ryari. Ariko nawe urabizi. Ntabwo waje umusanga. Ntiwaje umusanga. Icyamuzanye mu rugo urakize. Yajaje gukora. Yitwa umukozi wo mu rugo. Umuyaya. Wowe uri hano nk'umwana wanjye. Ngagutekereza rero. Eh? Tekereza urwego ndimo. Ubundi wowe ntabwo wigeze uba umukozi. Nabaye umukozi ariko ntabwo nabaye umukozi w'umuntu. Ubyumve neza ubyite unabishyire hano mu mutwe. Papa abantu bose ni kimwe. Wowe uhita umukozi wo mu rugo nawe ni umuntu nk'abandi. Urumva? Jyewe kandi kino ntogiye cyatumye hano mu tereta. Mwege mwamuhaye ikaze hano mu rugo, aho umwana mu rugo. Icyambere ni mu muhemba. Bite kuri muritse mitima abaye. Ufite icyo kibazo? Bebe. Karame. Icyo nashaka kukubwira. Uteze yombi. It's okay, tell me. Mbwira ikikubabaje. Biragoye. Hey. Biragoye we. Kelly. Mbwira nta kibazo. Chris. Ndashaka kuntega amatwi. Ntumvugiremo. Niba uhutire kunsubiza, ntuhutire no kurakara cyo kubabara. Teza amatwi. Chris. Harekiyo naguhishe. Iyo nshaka gusa no kunyumva cyonyine kandi ubinkore ndagusa. It's okay, mbwira nta kibazo. Chris. Mbere yuko dukundana, hari undi muntu ukundaga. Chris buretse. Chris uyu. No, it's okay. Guteze amatwi mbwira. Chris. Chris. Umuntu. Ntabwo ari umuhungu gusa. Wenda kuba ari umugabo yambaye ipantaro, wenda afite amatwi cyangwa afite amaboko. Mu kindi. Si umuntu sinzi ko namukubwira. Chris, kuba uyu munsi nicaye hano imbere yawe cyangwa arabashe no kumbona ukamenya. Nimba wumva ushaka kumwita umukozi mu rugo nk'uko ubyita, kandi njyewe nzi ko mwamugize umwana hano mu rugo, ari nacyo cyatumye umutereta ngo wowe ufate umushahara umuhembe amezi atanu mu murimo, kuva mwamuha ikaze hano akaba umwana w'umuntu. Ariko ibyo kuvuga ngo umuhembe amezi atanu ni wowe wamuhaye akazi, ibyo bintu bikura he? Bagiye nkunana Nzayino kandi ibintu byose arabimbwira. Turaganira kugeza ubu Nzayino ntabwo ari umukozi wo mu rugo, ahubwo ni umwana uba mu rugo. Nanjye mbwira none reka nkubaze, ni njyewe nyir'urugo. Uwagize Nyiranzayino umwana wo mu rugo ni nde? Ese ubundi urampora ko mukunda? Ariko no kumukunda ni icyaha. Uramukunda se muri mu rwego rumwe? Amahitamo si ayanjye. Wahisemo nabi. Nahisemo nabi gute se kandi umuntu niwe wihitiramo? Ariko si ubuntu ndabigenzanira.
Wahise mikizi. Nise mwukunzi. Ubukunda nyiranzayino. Ubugiye kushimangira ko ukunda nyiranzayino. Ahubwo ikibazo ufite ntagaruko nakunze nyiranzayino nko kuvanga mu mukozi wo mu rugo. Zino n'umwana wa hano mwamuhaye ikazi. Ngiye rero kiritsanye ibintu mujya muvuga nkayoberwa niyo mubikura. Nakubwiye ko ari ngiye nyirurugo. Uwagize nyiranzayino umwana wo mu rugo ninde. Nakubwiye ko nganira nawe. Turakundana amabanga yose arayambwira. Amabanga yanyu. Nasoje nkubwira ibi nibi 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 ibyinshi byibanze turabiganira niwe yambwiye ko mwamuhaye ikazi hano mu rugo kandi kugeza kuri isaha ni umwana wa hano nta nubwo muhemba nta n'uwo mushahara awuheruka kera nta nubwo tumuhemba kuko ni ibintu biri kiriya ni ibintu bizwi ngenzi ko ari umwana hano mu rugo niba ari umwana hano mu rugo ni mushiki wawe muzehe uri kungora cyane ngere ku mutima wanjye ukunde bitewe n'amahitamo yanjye n'amarangamutima yanjye anyerekeza rero ntagaro uzaza kunkundira ufite umutima wawe uturenga uburenganzira bwo gukunda ndetse nawe wibuka ujya gukunda ujya gushaka nta muntu waguhitiyemo rero rekanye barwe n'amarangamutima yanjye anjyana aho nshaka nkunda uwo nshaka utagiye kumbangamira ariko ujya wibuka nuko ari wanjye kufite uburenganzira bwo kuzajya kundanira nawe wawe none se n'ubundi ntago nzaguma muri uru Wagiye se nyine byukabikorera iwawe ukarwa kwikorera iwanje. Zaji wanje. Ryari. Igiye nikigera. Ntose nzaguma hano. Aho nubugiye kuyobora urugo rwanje. Nduve mu usigara uruyobora. Guma mu rugo rwawe nanyo nzuba ku rwanje. Ahubwo icyo uzakora nk'umubyeyi uzashyigikira. Bitari kuri nyanza yino. Nikubera we. Ushaka kwibaza ngo kubera iki. Chris. Ndakare no nanyanga sibyo nyeneye kuntega amatwi kuko bimeze kumbyimbamo ndumva bye ntawe guturika reka mbikubwire niba ari ukimana yashimye ko Chris uwo muhungu naramukundaga cyane naramukundaga n'ubwonko bwanjye n'umutima wanjye Chris, I'm going to go to the house. Chris, uwo muhungu ntekereza ko yamfashe ntawe ndiwe ndakantu karanga ko mu cyaro ubuzima bwayobeye Chris anyishyura amashuri from senior one up to senior six even university